Kongo Kinshasa ni igihugu cy'abaturanyi, Uburundi ni igihugu cy'abaturanyi, Uganda ni abaturanyi, ndetse na Tanzania ni ibihugu by'abaturanyi. Ni ibihugu tutabura kuvuga mu makuru yacu. Mpere muri Kongo Kinshasa, ejo bundi nakubwira ko umujyi wa Bukavu buriya kuwurindira umutekano biragora cyane kubera imiterere yawo ndetse no kuba utuwe n'abantu benshi cyane. Imiterere yawo ni akajagari, urumva? Sinzi niba uragera Bukavu. Uzaze ngutembeze nkujyane hariya za Kadutu, nkujyane za Ibanda, nkwambukane hakurya hose za Nyawera, nkujyane utembere hariya za Cathedrale, ubundi urebe kabisa za Nguba. Urumva? Ndikubyumva. Bituma muri iki gihe uriya mujyi usa n'uwabohowe, hari ibice bimwe na bimwe bikigaragaramo abantu bitwaje intwaro bazipfuritse, bazipfunyukura nijoro cyangwa bakazipfupfunura, bakaba bakora ibikorwa bihungabanya umutekano wa rubanda. Urabizi ko abantu bavuze bati hariya hari wazalendo biyambuye umwambaro, hari abapolisi ba leta ya Kongo Kinshasa biyambuye umwambaro, n'abasirikare, Police Nationale Congolaise, hakaba n'abasirikare ba FARDC nabo biyambuye umwambaro, bakaba bari muri ayo makaritsiye y'akajagari agenzurwa mu buryo bugoranye. Ejo bundi uribuka bagaba igitero muri quartier TV, ibintu bikagorana ariko bakabirukankana. Yego. Ariko bangije byinshi ibindi bakabyiba. Ndabyibuka cyane. No kumahira banyuze ngo bagende barasa abantu bagira bate basahura. Mwijoro ryejo bundi rero ryejo hongeye kumvikana urusaku rw'amasasu hariya Kadutu ndetse na Ibanda. Niyo mpamvu mbise mpakubwira ayo makaritsiye urayazi. Ni amakaritsiye akunze guturwa n'abantu bakora ubucuruzi bworoheje, abanyeshuri bo muri za kaminuza, ndetse n'abandi bantu bafite ubuzima budateye imbere cyane ariko bakunze kuba bahari nabo. Niho bakunze kuba bibereye. Haba humvikanye urusaku rw'amasasu, bararashe ubwo n'amabandi niko abantu batekereje. Abandi bakabatishwa ko ari yawaza cyangwa se ari abandi banyakajagari bafite intwaro. Ariko nyuma y'igihe kirekire nyine barimo gusahura, hagaragaye abantu bapfuye. Ntabwo mbari nyawuzwe ariko ko abantu bava ko bashobora kuba ari babiri. Ariko ingabo za M23 hakora sizira cyari nyeshyamba kandi ziri mu mujyi, ziba ziratabaye, zirahatanye zirabihosha. Nabonye mu itangazo ryashyizwe hanze na Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa politiki wa M23, yaravuze ko ngo ababikoze bafashwe. Abandi bakavuga bati wenda harimo abafashwe ariko harimo n'abandi babanyuze mu rumye banatwaye iminyago y'ibyo bibye ariko basiga banisha abantu. Ikiriho gwenda nge sindi mu mibare yuko abantu bafashwe cyangwa iki, ariko umva bya bindi duhora tuvuga ko umujyi wa Bukavu kundira umutekano bigoye, bikomeje kugenda byigaragaza ku buryo abantu bavuga batariko ari akwiye kuzakorwa operation nini cyane yo ku rwego rwo hejuru, yo kugota umujyi, bagasaka inzu ku yindi, igihuru ku gihuru, ibikise ibizu bidatuye abantu, ibihuku ziko ariko babyita we. Amashuri atagikorerwamo ko hari amashuri menshi ngo yasenyutse, aho hose bakarebamo no mu nsengero no mu byobo by'izeye nkuko cyagigoma byagenze, bakajya no mu bitaro. Kuko amakuru twahawe nuko ngo ari abasirikare bavanwemo bajyaga bitwikirije bakajya guhotera abaturage. Nkuko byagenze aho ngaho, abantu bavuga atariko ni Bukavu bikwiye gukorwa pe, sibyo? Abantu barabivuga kuko bitabaye ibyo n'ubundi bizakomeza. Ari naho bamwe bahera bavuga, abasesenguzi bavuga bati ibyo ari byo byose hashobora kuba hakirimo resistance iteye ubwoba ahubwo. Kuko ibere iyo byabaye ubona ko abayobozi ba Kongo bo bahita bavuga bati n'urubyiruko rukomeje guhakana ibyo kuba bategekwa n'izo nyeshyamba ngo zihetswe n'u Rwanda. Mu gihe abandi bavuga bati n'amabandi yibye yanishe, abandi bavuga ngo ni intambara igikomeje. Ibyo ni bikwiye kuzasobanuka. Bitabaye ibyo kabisa, aba bantu bazakomeza bica abantu kandi bizagenda bifatira mere nko muri Haiti. Haiti urabibonye ukuntu the gang babite ngo n'amagangi, amabandi yaje kurusha polisi ya cya gihugu imbaraga, akajya nubwo yica president Juvenal Moïse. Urabyuka uko byagenze ajya gupfa. Yego. Uzi ko ari abagangi bamwishe, bararushije polisi imbaraga,
n'ubu ngubu baracyahari nubwo bahanganye na polisi ya Kenya yaje gutanga umusada ariko nayo isa nkaho ibintu bigiye kwinanira pe. Mperutse no kubona tweet ya Muhoozi Kainerugaba yandikira ngira ngo ni umuryango w'abibumbye ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishyiramo ahubwo ati twebwe nk'ingabo za Uganda dufite uburyo n'ubushobozi bwo kujya muri Haiti hariya tugasoza kiriya kibazo kandi kikarangira burundu. Mbikubwiye kubera ko ndimo kugeranya n'ibibera i Bukavu abani batahahagurukiye vuba na bwangu hari igihe bazajya kwisanga harabaye nko muri Haiti kuko intwaro ziracyanyanyagiye mu baturage intwaro ziracyafitwe n'abazi kuzikoresha ngo ndavuga abasirikare n'abazalendo n'abandi batazi kuzikoresha bazitoraguye nabo bazifite nabo bapfa kurasa hose po ushaka kwiba yegura imbunda nta wamenye ubwoko bw'imbunda bafite ariko begura imbunda. Ibyo bintu rero Bukavu nuko nguko nibyo byabayeyo wenda n'ibindi bizaba tubimenye igihe hazagarukira umutekano tuzabimenya niba utazanagaruka nabyo tuzabimenya. Ngaye makuru yaho ngaye uvuze iby'Ubugande ngo ingabo ngo za Uganda ngo nizo ziri mu gace ka Rubero ni territoire ariko wibuke ko mu bihe byatambutse yaberemo imirwano ikaze hagati y'ingabo za Leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bazo b'Abazalendo ngira ngo na FDLR iminyari iriyo hariya na barwana na M23 hari uduce M23 yabambuye hari utundi bagumyemo ariko ikizwi nuko hari uduce M23 yabambuye. Yego muri iyi minsi abantu bagiye kubona hari uduce tumwe na tumwe M23 yafashe babona ituvuyemo nta mirwano abantu bugaciye bakareba bakabona ntayihari. Hase byagenze bite irimutse igiye kurwana handi irahunze se kugeza ubu ntabwo abantu babonye igisubizo kuko hari nk'igice bagiyemo kiri ku birometero nka 50 uvuye mu mujyi wa Rubero. Yego urumva ko ari kure ni kure cyane. Hakaba n'ahandi amazina nuko ntari kuyafata vuba ku kanya bagiye bavamo bakajya nko minotero 15 bavuye aho bari barafashe. Uri kumva abantu bahita basigara rero mu rujijo babasahanu ko nta musirikare uhagaragara byagenze bite ariko bagiye gutungurwa babona ingabo za Leta ya Uganda UPDF nizo zishe muri twa duce M23 yavuyemo. Yego abasesenguzi rero ntibabura guhita batangira abantu bati ibintu ni bibiri. Icyambe UPDF ishobora kuba yamaze kubona ko aho hantu hakeneye umutekano ikaza kubahiriza kubw'amasezerano ifitanye na Leta ya Kongo cyane ko muri iyi minsi abantu bibajije impamvu UPDF yongera ingabo zayo ku butaka bwa Kongo hanyuma bagasobanura ko kubw'amasezerano kubw'ubusabe bwa Leta ya Kongo bongereye abasirikari muri ibyo bice biri muri za Ituri ndetse n'ahandi barwanya ADF nalu ndetse banagarura umutekano utari. Icyo ni kimwe. Abandi bati vuga uvuye aho bati Uganda ntabwo bayizi kuko mu bindi bihe byatambutse ubyibuke neza higeze kubaho ko bamwe mu basirikare ba Leta ya Kongo n'abanyapolitiki bo muri Kongo bashinja Uganda gutera inkunga inyeshyamba za M23. Urabyibuka? Ndabyibuka. Barayishinje pe n'ubu hari abakibivuga batyo. Abo rero n'abandi bavuga nkabo baravuga bati iyi ni imitwe ya Leta ya Uganda yo kugira ngo bafate ahantu bahagume M23 kwa kidafite umubare mwinshi w'abasirikari ibone uko ijyana abandi kurwana handi. Nuko guko barimo kubivuga bati ni imitwe yo kugira ngo bafateho M23 yariri bigaragare ko bari kwashira umutekano kuko itakibishoboye kuhacunga M23 ko ngifite abasirikari bake nabo yari ifite ngo bakozwemo ngo bagiye bapfa kuko ni intambara rero ntago wambwira ko abantu badapfa kuko amasasu ntago ari amashaza nta nubwo ibibombe ari amazi sibyo abari ugusabana amagara uwo munsi Imana yakuye biganza rukamujyana siko bimeze. Yego ubwo harabavuga ngo arabaza kuvuga ngo aya ibintu ariko niko bimeze. Ubwo rero urumva ko abasesenguzi barimo kuvuga mu buryo butandukanye muri kuri bwa bufasha bwa Leta ya Uganda iha Leta ya Kongo ariko sirimo kubaho ubufasha aho batari barafashe. None se Leta ya Uganda irushinga umubare w'ingabo Leta ya Kongo igisirikare cya 8 muri Afrika. Icyo nicyo ndi kwibaza. Ingabo za Leta se ko ziri za Rubero aho ngaho mu mujyi
na za Butembo na za Beni n'ahandi zari zinaniwe guhita zihaza zikashinga ibirindiro ku buryo ingabo za Uganda arizo zihajya. ibi bisobanuye iki? Byakomeje kwibazwaho cyane. Bisobanuye iki mu mboni yawe? Bikanagendera ku magambo yakunze kujya yandikwa n'umugaba w'ingabo za Uganda, General Muhoozi Kainerugaba. Wajyaga yandika ati abo bacanshore ku butaka bwa Kongo ndajya kubirukana. Abo bene wacu bakomeza guhohoterwa, ibyo ntabwo tuzabyihanganira. Bivuze ko ingabo za Uganda zishobora kwinjira ku butaka bwa Kongo zitanabiherewe uburenganzira n'ingabo za Kongo cyangwa se leta ya Kongo. Niko abantu bamwe babyumva. Bivuze iki rero? Bivuze ko niba koko barahagiye mu buryo butumvikanweho, aba bantu kuzahabakura biragoye, kuzahava biragoye. Ubwo tuzabitega amaso, kuko nta tangazo rya leta ya Kongo twigeze tubona ribyemeza cyangwa ribihakana. Nta n'itangazo ry'igisirikare cya Uganda twabonye ribyemeza cyangwa ribihakana. Yego. Ariko abaturage bo barabivuga, bakabibwira itangazamakuru bati do M23 ntayihari. Hari umugande. Abyumvise? Ndi kubyumva. Nukubitega amaso. Mu mboni yawe se? Mu mboni yanjye se? Aho hantu ko ntanahazi. Ariko mu mboni yanjye leta ya Kongo ishaka kuzarimburwa ibonye. Twarako. Urakoze. Yego. Angeli, mbere yuko dukomeza n'amakuru yacu, hari abantu hano mu mujyi bacuruza biswi nziza. Biswi nziza. Bacuruza umuceri mwiza. Uvuze biswi nibuka ko nzifite wa. Bacuruza amavuta. Ako buryo kukiyo mwazanye kaza ngacuritse. Bacuruza isukari nziza. Ilovo. Bacuruza amasabune meza. Garuka ku muceri. Umuceri nawe ugezeho. Umuceri bafite rero urimo amoko atandukanye. Ariko wose ni mu Tanzania. Bafite hariho bita mucere Tanzania. Umuceri mwiza cyane abantu barya mu bukwe, barya mu birori, abasasaridoti n'umuceri barya. Abantu bashaka kugira ubuzima bwiza ariko ubona sante bafite. Mucere Tanzania. Hanyuma hakaba na baba rice. Umuceri mwiza cyane uhumura neza, wa wundi ubyimba ufatana ku buryo urarya ukavuga uti ni umuceri sasa. Hakaba mama rice. Hakaba na BMM rice. Nka mama rice kuri munsi wa mama kuki atari wo muri buze kurya. Bayisilamu yo mugiye gufutura ni mugoroba. Mufutura iki? Cyane ko amasaha murira na amasaha y'umugoroba muzongera kurya kundi mugoroba. Siko yemezera? Mu gitondo bararya. Mu gitondo ngo saa 9 burya baba bari kurya. Mu rukerera saa 9. Ni ibiki urya kugira ngo bitagugara mu nda yawe. Urya umuceri mwiza cyane wa BMM rice. Babyumvise? Yego. Cyangwa urye mucere Tanzania, cyangwa urye baba rice, cyangwa urye mama rice. Wawukura he? Muri Arios Company. Hariya nibo bawuzana hano mu mujyi ku isoko riri haruguru ya La Galette. Mu muryango kangahe? B14. Urahasanga umumama mwiza cyane ugusobanurira byose nk'ibi tubikubwiye, anabikwereka. Hanyuma aguha n'abakarani bagupakirira, kuko ni ukurangura, ni ku kiranguzo. Wabyumvise? Ariko bafite n'undi muryango kuri La Galette neza, usubira inyuma ushaka kujya downtown. Muryango wa mbere uturutse kuri La Galette. Aho ngaho wadubwira nimero yaho. Aho niho baba bafite umuceri, muri stock y'umuceri ndetse n'amavuta ya karanga. Ibyo byose ujyana akamodoka karangura bapakira cyangwa se bakabigutwaza kuko bafite imodoka zabugenewe. Nimero zabo ni 0788. Uri kuzivuga ndaba ndimo gutamira hana kabiswi. Yego, uryoherwe. 0788 46 16 06. Izo ni nimero za Jacques, bamuhamagare abahereza umuceri mwiza, abahereza amavuta. Bazamutse haruguru ku isoko barahasanga nimero za mama Ishimwe. 0788 61
33 rimwe ndazisubiramo ni 0783 61 33 rimwe. si hahandi umuntu asangamo wa mama n'abarya abana bagaragara nk'abariye biswi nziza baba baritapfunye kweri wa mukobwa biragaragara ko yari yakabiswi pe. wabonye ukuntu asa. noneho wateye ibuye ryica inyoni ebyiri. nacecetse urifashe kuri iyo ngingo ndifashe. yego ukomeza kwirira akabiswi kawe. hano hirya tukiri hano hirya muri Kongo nabonye itangazo rivuga ngo bashyizeho akayabo k'amafaranga. za miliyoni umuntu yajya kuzikorera. akayabo k'amafaranga uzigo nangahe ku muntu uzabona Corneille Nangaa, uzabona General Makenga, yego uzabona Bertrand Bisimwa. kamanze nkuganire gatoya kugira ngo tujye tumenya kubatandukana. General Makenga Sultan ni umuyobozi w'ishami rya gisirikare rya M23. Wabyumvise? Ndi kubyumva. Bertrand Bisimwa ni umuyobozi wa M23, ishami rya politiki ari naryo rifite ishami rya gisirikare. hanyuma Corneille Nangaa ntabwo ari Colonel Nangaa, ni Corneille. urumva? Corneille akaba umuhuzabikorwa w'ihuriro AFC, ni Agence Fleuve Congo ndetse na M23. nuba hari ihuriro rihuriyemo AFC ndetse na M23. ryo ryitwa AFC M23. hari Agence Fleuve Congo ifite ihuriro na M23, umuhuzabikorwa wayo ni Corneille Nangaa. babyumvise? naho M23 nyirizina umuyobozi wayo, perezida wayo akaba ari Bertrand Bisimwa. umuyobozi w'ishami rya gisirikare ryayo akaba ari General Sultan Makenga. umuvugizi w'ishami rya gisirikare akaba ari Lieutenant Colonel Wiringoma. wabyumvise? aha. leta ya Kongo rero sasa yihandakaje avuga ati amadolari 5 miliyoni 5 z'amadolari ni amafaranga menshi cyane. amafaranga ntago bayaguha pe, ahubwo bayagutsindaho. bayaguha nika bya bindi Amerika yabanga umuntu uzafata ikihebe Osama bin Laden cyakagifatisha cyakarangaho kiri nukumuha 5 millions de dollars, bakamuha naho gutura muri Amerika, bakamurindira n'umutekano. ababo rero leta ya Kongo yavuze iti 5 millions de dollars ku muntu uzagaragaza aba bantu bagatabwa muri yombi, cyane cyane ko banakatiwe. Muri bo bemera ko ari abanyekongo ariko ngo babagambanyi. barakatiwe, umuntu uzabarangaho bari iryo dolari zamumenekaho. naho ze soma abasesenguzi ibyo bavuze. mwananiwe kubaka imihanda, munanirwa kubaka amashuri mazima, munanirwa kuzamura abaturage mu byaro dore baba muri za nyakatsi zenda kubamara. wewe muri gushyira amafaranga na gucyo nayo guta abantu muri yombi. abantu batatu gusa nguko mufite igisirikare se gikaza cya munani n'ibifaru n'amadrone n'ibidege, ibintu byinshi, abakomando de parachutistes. urumva? mwagiye mukabafata, ariko ayo mafaranga mukabibakisha ibikorwa remezo bifatika, mugaha abaturage uburyo bwo kubaho ko abantu bakennye cyane. bati dore ibyaro muri ukuntu bimeze abantu barakennye pe. aba n'abakene, ubwo n'abasesenguzi ntago ari mutabaruka. abandi bakavuga ati voilà, igihugu kigaragaje imbaraga kuko gikizanze ifaranga burya kiba kinarifite. ngo de mine aho bacukura hose ifaranga rikuva muri rikusanije kuya mufata abantu batatu gusa. voilà, noneho byari rikavango by'imishyikirano ntibikibayeho, kuko niba mwagomba kujya gushyikirana n'abantu none mubashyiriho amafaranga yo kubata muri yombi, ubwo nta mishyikirano ibayeho. uretse ko n'ubundi cyitwa imishyikirano leta ya Kongo ntigeze kivuga mu kanwa kayo, ikivuga iri kugihakana. bivuga ko kitabaho, kuba ariya bavuze niho bita le pantin, agakingirizo, n'udukingirizo. ubundi bavuga ko ngo bazavugana n'u Rwanda, ngo kubera ko u Rwanda ari cyo gihugu
bafitanye ikibazo ngo nicyo kibatera u Rwanda uko rwabihakanye rwivunyuma batishwe mujye murangizanya na bene wanyu b'abanyekongo twebwe ibyo byanyu byo kudukorera imizigo yanyu kudukorera ibibazo byanyu mutobare natwe dufite ibyacu ibibazo twikoreye ntubizi ibyo yego ako kayabo rero kashyizweho ubwo ntugutegereza ko uzabatunga urutoki ati nguyu bazaza ubwo bakamutora bakanayamuha ibintu mbona bidashoboka ibi bintu ubona bizashoboka ntabwo byashoboka ibi ngibi kubera none se aho bari barahayobewe ku buryo bakeneye Elize ngo ajye kubatunga urutoki ngo barimo hano mu nzu bashobora kuba batahazi bahebese bate ahubwo vuga nta bushobozi babaye bahazi bakabaye bagiye kubaza niba Kinshasa bazabafata niba ajya Kisangani hatarabohorwa bazabafata abi Kinshasa baje se bakabasanga Igoma bakabafata sibyo nakubwiye se ko ni 8e armée ndi gusubira n'ibyavuzwe na Sylvain Ekenge umuvugizi wa gisirikare General Major ndamwibuka arimo kusobanura ati muri ranking yakozwe l'armée congolaise yabaye ku mwanya wa 8 muri Afrika iyi ni armée très puissante ifite ibikoresho n'agakoresho ifite ingabo nene irazifite yagiye ikabafata ikava muri ibyo ngibyo ubwo ni intege nke zabo rero ntabwo mbizi nicyo bisobanuye yewe abandi ngo ntegereje ko kuko bigeze kubavuga ngo tuzabafata perezida agatanga itegeko avuga ati mu kwezi kumwe mwe mwabazanye hariya bikarangira batabazanye ahubwo nabo nigeze kumva bavuga ati tuzagusanga Kinshasa ngo tugucakire tugukiriza inkiko ariko rero niba ari ugufatana n'injangwe n'imbeba ni wa mukino wa cash kwihishanya yego nyagasani wo gufatana uzafata undi azamujyana da ariko ayo mafaranga yashyizweho ndabona nta n'uzayarya ariko nakayabo nyine nibikangisha ibyo ngibyo niterabwoba oya ntago ari terabwoba kuko hageze umenya hari akamutungira agatoki bayamuha ubwo se akababwira ngo mubonye irucuru ntago ntekereza ko leta yakwivuguruza nyine umuntu ababonye irucuru abati mbabonye irucuru muze mubafata baza bakabafata banyuze heza bakoresha ubundi bwira ahantu banyura wenda bahita bakoresha twa drone twabo bakabanza bakabanetraliza nkuko banetralije se makanika nabyo ariko birabagarutse ndi kubona ingabo za makanika zakamejeje cya reka nkubwire aya mafaranga yego yashyizweho ariko ni nkuko nawe wahagarara ko batishyizeho ibihumbi 10 by'idolari ku muntu uzanzanira urwoya rw'intare uzanzanira umugara w'intare n'igihanga cyayo zamu ibihumbi 10 by'idolari uze wayikura mu Kagera kasha reba wajya kwizanika wanzika gutapfuna mu Kagera narazibonye kuryo wayifata nayo wayinetraliza nizivurwa ubwo se zira ni inyamaswa sha ariko ziravurwa bya ni ibisimba wumva nguko rero turi kugenda tugana ku musozo ndashaka kubanza kwiga ururimi kugira ngo niba ari igifaransa nzakivuge niba ari icyongereza nzakivuge njye mbasha kwiyumvira amakuru nk'ayo ngayo bavuga ku maradiyo mpuzamahanga ntabwo by'umusemuzi ujye ubasha gusoma ririya tangazo rya hariya hakurya riba ryashyizwe hanze byimenyere ntabwo by'ibifaranga bingana kuriya kuko umuntu ashaka kunsemura akambeshya akambeshya agatuma njya mu bintu ntazi cyangwa nkagira icyizere kitariho cyangwa hangayika kandi bitari ngombwa ubwo rero birasaba ko njya kwiga igifaransa nyagifaransa nkajya kwiga icyongereza nyacyongereza nkiga igishinwa bantu muri gucuruza mujya mu Bushinwa cyangwa muri gutumiza imari mu Bushinwa mukoresha uruhe rurimi mukoresha urw'amarenga nese muba muruziranye n'Abashinwa noya nukujyana n'umusemuzi akamubwira ibyo ashaka ubwo se umusemuzi niba utumije inkweto sharjoma yose indege yose ipakiye inkweto bakazana ukuguru kumwe kw'ibumoso gusa urazisubizayo urabigira ute utabasha kumvikana nabo biragenda ute ngaho ndangira iryo shuri igisubizo nta kindi rero ni muri Royal Training Hub hano i Remera ahazwi nko kwa Rutayisire hano mu Giporoso n'ubundi yego munyarukireyo tubasange mwarimu Didier abigisha amasaha 2 yawe ku munsi uyahitemo uvuge ngo
ngewe aya masaha 2 niyo ngiye kujya niga bakwigishe ntucike intege ngo utangire uvuge ngo ariko ngo ndi kure ngo kada ngo ntabwo nize ubuze ndimi nazimenya. Ubundi Imana yararemye irangije iduha abarimu ngo bongere bareme. Abarimu bararema. Umuntu kwigisha ururimi ukarufata ugahindura ururimi bavuga ukavuga n'urundi ni umuremyi nawe ararema. Yego, ni umuremyi muto. Hariya Didi ari kubarema abantu akabarema mu rurimi, abantu bari kuvuga igishinwa, abantu bari kuvuga icyongereza, abantu bari kuvuga igifaransa. Nawe rero amasaha 2 ku munsi mu mezi 6 gusa niba utarize, mu mezi 3 gusa niba wari warize ugacikiriza, niba ushaka kwiga ko ubundi niwo utera intambwe. Ntabwo ari mwarimu Didi ugufata akagupakiremo, utera intambwe ugashyiramo ubushake ubundi bakagufasha. Si ukavuga ngo ndashaka kwiga. Yes. Watubwira nimero za telefone? Yego, kambabwire nimero kuzishaka. Ntuzitwaze ngo uri kure. Hari uburyo bwashyizweho bwa Zoom iya kure. Barakwigira niba uri muri Amerika uriga ukiga igifaransa kugira n'ujya mu France uzakivuge. Niba no mu France kandi uteganya kujya muri Amerika uzagenda uvuga igifaransa si muri Amerika. Genda uvuga icyongereza. Genda uvuga icyongereza bakwigishije kandi bibereye mu Rwanda uri mu France uri Paris uri kurya neza. Yego. Rya neza ariko urihe n'ubwonko burye neza. Reka mbabwire nimero za Didier ni 0788 8 24 49 64. Muhamagare mwarimu Didier abafashe. Ukuntu bagira service nziza. Baragira service nziza cyane ko urega mwarimu. Inoze pe. Mwarimu ni umuntu w'agaciro cyane. Mwarimu nawe turakubashye cyane. Mwarimu Didier turakubashye. Uvuze ngo mu Bushinwa uvuga mu Bufaransa uvuga nibutse ibintu kwa Zelensky wa. Nibutse za nduru za Zelensky na Trump tongana batonganaga mu Cyongereza. Uvuze ko Zelensky yakize. Sibyo? Yego. Ariko ngo ntarakimenya neza. Ntabwo arakimenya neza ariko aravuga sha. Yaravuze ati no. Ziko ejo Uburusiya bwarashe muri Ukraine ku bintu ibi misile 70 bya misile bya karabutaka. Bingahe? 70. Yego ko. Amadrone ni amazi misarasa ariko bya misile byarashe ku bikorwa remezo itakaraka. Mu migi itandukanye kandi minini. Uri kumva? Buriya abarusi ikintu cya mbere bakoresha ni uguca intege Ukraine bashwanyuza ibikorwa remezo birimo cyane iby'amashanyarazi, iby'ingufu za nucleaire, kurasa ku mashuri, ibitaro, amavuriro, ama office. Uri kumva? Guca imihanda minini, ubu ni ibiraro. Kandi ntabwo baza kwahingagura bohereza bira bibunda byabo nibyo biharasa. Ewana baharashe itakaraka. Bituma Trump, uziko Trump mu iminsi ari kwigaragaza nk'inshuti ya Vladimir Putin. Kandi arimo no kumutaka avuga ngo Putin ndamuzi ni umuntu ushaka amahoro udashaka intambara, sibyo? Byatumye rero sasa Trump avuga ati ngewe buriya nuko mutanze Uburusiya ashaka kongera gufatira ibindi bihano by'ubukungu. Niba bukomeje kurasa kuri Ukraine kandi turi gushaka amahoro nabafatira ibihano by'ubukungu. Ariko ibyo ntacyo biba bivuze ku Burusiya ko ibihano byarafashwe bazi ngo buzajegera babakura muri ya system ihererekanya ry'amafaranga. Abarusiya bahimbira ibyabo bababuza kugurisha gaze. Abarusiya bafite ko babikoze bakayigurisha aho bashaka kuko hari ibihugu byahisemo kutayibura. Yego. Babakupira mbese amayira yose ashoboka y'ubukungu n'ibibane n'abantu ariko baranga bararwana pe, sibyo? Gusa nabonye Trump avuga ati mukomeje ibyo bintu rwose ntago byumvikana nabihagarika ngiye nkanabafatira ibindi bihano, ariko ibintu bitakanga Abarusiya burya na gatoya. Ni ibihano pe. Ibyo nabyiyumviye. Ariko nanone nabonye ibihugu bitandukanye birimo nk'Ubudage byamaze kuvuga biti za ntwaro twabahaga zarashize. Uziko Ubudage nabwo buri mu bihugu bikomeye byahaga Ukraine intwaro nyinshi. Bari babaje niba bazabaha zira misile za Patriot nizazindi zinatirariza ibi misile babohereje. Zubwo ni ubwirinzi. Barabati twibyo intwaro twabageneraga rero zararangiye. Ubu natwe dukeneye kwiyubaka tukavuga n'ibihugu by'Iburayi tukiyubaka tukareba ko twakwirinda igihe byabibaye ngombwa kuko Uburusiya buri hari igihe twe bwazakurikizaho natwe bukatubomba. Ubwo rero ibyo twari kuba byararangiye. Ni mu gihe Zelensky akomeje kwirizariza
akomeza kubwira ibihugu ati nyamuneka dukeneye intwaro zanyu. Yanandikiye Trump amusaba imbabazi, ahubwo ati noneho ndemeye ya masezerano ajyanye n'ukuntu mwacukura amabuye yacu, gaze yacu mugatwara, imari yacu yose iri mu butaka bwacu mukajyana, ndabyemeye, ibyo noneho ndabyemeye. Ariko mukaduhereza mukaduha amaboko kuko ibintu bimeze nabi. Ariko ntabwo byahinduye Trump mu bitekerezo bye, nubwo yagaragaje ko byishimiye, ariko ntabwo byatumye adahagarika inkunga ya gisirikari aho yari igeze hose. Ese yahigarikiriye aho ngaho aho igeze, kuko hari byari byarageze mu bigo biri muri Polonye, bisigaje kwambuka gusa bigace za Lviv, ubundi bita byinjira muri Ukraine, bati bihagarara aho ngaho bigumaho. Hari byari bikiri mu nyanja mu mato, bati muhagarara aho mugeze. Hari byari bipakiye mu ndege zitaraguruka ku butaka bwa Amerika, bati mugumaho. Hari byari bikiri muri stock, aravuga ati bigumaho mu masezerano byari byaretse ko bigumaho ngaho. Urumva ibyo rero nibyo byakomeje gukanga Zelensky, binaha imbaraga umuntu ukomeye witwa Putin. Bati tuzabarasa mpaka kugeza igihe muzemerera ibiganiro, tukagirana ibiganiro by'amahoro, tukava mu byo turimo. Bikumva ngibyo uko niko bimeze kwa Zelensky. Itaka ryatse, ubwo niba nawe arongera agasubiza tujya tubona yohereza utudrone tukajya kuzengereza natwo mu kirere cy'Uburusiya, niba arabikora gutyo ntabwo mbese ubu noneho biragoye. Hari ibindi bintu babahagarikiye, ngo hari systeme idetekta amadrone, ibasha kuvumbura amadrone mu kirere. Ibyo nabyo Amerika yabaye bihagaritse, n'Ubudage bwabihagaritse. Babyumvise se ntagiye kumanika amaboko. Numvise Minisitiri w'Intebe wa Hongria usanzwe atanacana waka n'Abanyaburayi, nubwo nawe ari Umunyaburayi, avuga ati cyari gikwiriye ni capitule nuko yamanike nicyo gisigaye.